Je t'aime. Daduru umugome umunsi umwe Ndagukunda bazabyuka more. barabaye ba element bakubwira ngo Dumba ngo nagiye kuri live iwe ngo abwira ngo mbega producer utagira network. Azahita yumva ko uwo nguwe niwe yari umuinfluencer producer, nta network afise. Twamukorera iki? Usubwiwe n'iki ko njye nyifite? Uri mwiza nibura wewe. Uriya wamubonye ukuntu asa. Duru Wamubonye producer umugome. ukuntu. Producer si mwiza, nta freestyle afise. Producer na internet afise. Nta ngoma yewe tuzi, aracyakora iki ngaha? Ngumva ngo monia ngo nta gahena noneho abantu bawe nari maze iminsi baruhutse none do Umva mone, mugabo hari ikintu kimwe wahinduye, wamenye ko uri umusitari. gute Uzi ko utagikora uburayivu bw'amafuti bwa kera. Wamenye ko uri umusitari. urumva utampereza du ntabwo Ni urumva ukuri ntabwo nagira gute ndiko ndikisha kuri TikTok nkajya kugusanga nawe umuntu ufite hit nshasha na Farias ngo click ngo tap tap guys ngo Imagine wari ufise hit nshasha na Farias Legend uri kuri TikTok uri kurabwira abantu ngo tse drama na mazu drama na mazamoni. Ni gute? Isawa sheri wowe Ni sari wamenye gukora urakoze sigaye uza akazi monye meiri ibisheke meiri yarazimye zamani zamani ubu meiri aratubwira iki azagaruka azakubwira ibintu byinshi mufate ibi bintu mu birungikire meiri mubwira ati Dumba yavuze ati monye ya furere niwe usigaye ukora Ego ko karabari. Nari narakubwiye meyi, meyi narakubwiye, meyi narakubwiye, meyi narakubwiye, meyi utanga ibintu byo kwishima nka drama tuzuzima, drama atari he. Ubuse dramati nawe abijema, afite ubukwe n'abakobwa benshi. Dramati nawe yarazimye. Eje, je narababwiye, hazasigaraho, hazasigara abahiti nzi gusa, ni wowe wenyine, nawe nutangira kwishima nka dramati na meyi. Ahangaha ni wuzuye. Nawe urabukiye mugabo we ntabwo uzi kwishima uri cyana cyiza umuntu yagusabye uramuha muhikise kandi dore dore muhikise kandi manager wawe se ukimo erega se manager wawe kuno bukiri na kibona girana nuko ko atagikura ama live yarayaretse byo mwarakuze ni ibiki du nukuri wowe na nshuti ya bose musigaye mwendana ewe ya twe na dupipi tugira nge especially nka urabizi ko nakongira we na nshuti ya bose musigaye mwenda na barundi barundi muri showbiz Burundi nshuti ya bose arigirisha ngo ni ngo ni manager wa Monia mugabo murendana narabamenye ubuse wavuze ko agashari kaba kagufashe ukareka guca hirya no hino vuga ta agashari karamfashe nge Dumba karamfashe Kiza gute jewe mushuti wa bose ni jewe muzambuye ni jewe nakuzamuye mwese ni mwige nabazamuye mucya mukinywa mutangura gusambana mutara ivuga nyine uvuga gutyo uvuga ibyo ngibyo ndabe ndibyo ndakwiyabye dore abantu batangiye kunyitanga indaya mbaye dore akandi kantu nakunze wisubiriye i Burundi wanyu ku mikenke uri he ubu ngubu ndi Nairobi indirimbo zisohora indirimbo zisohora uri hose nje patuye hose none Burundi iheruka yo ryari nsohora nsohora nuza ananipenda na risk vania ic ariko arakwiruka inyuma mugabo vania asinze ibintu byiwe ngiye kumubera manager karibu cyane urabizi ko ni mubera manager tujya tugucaho Erega sheri njye na competition ngira n'umuntu no. Wambwiye gute? Nakubwiye iki? Wambwiye iki uri mu muduga uri kumwe na cya kigugu cya inshuti ya bose. Ese ko agira kufutisha inyoni. Na cya kigugu cya inshuti ya bose wambwiye iki? Nakubwiye iki na kintu navuga. Wambwiye ko Vania ibigori. Kandi koko ya Aisha aicha jibu ibigori
Igoye ako ntago mfite competition n'umuntu uwo ari we Bose wese, ariko nyine ntago urabasize, bivuze si ko byo? batajya mu bigori. Kuba nta competition mfitanye nabo ntago bivuze ko batajya mu bigori, barajyayo nyine. Ako ntago nta muntu nawe ndi kwiruka nawe. Aretse nkubeshye. Reka mpamagare Vania amubwire ibintu uvuze. Cyamuhamagare pe. Mubwire ati Vania, Monia ari ngaha ariko aravuga ngo wagiye mu bigori. Ubu se abantu bari aha bumvise avuga ngo ajye mu bigori cyangwa wavuze ngo navuze ngo ari mu bigori? Reka namuhamagare dore ndiko nabona to Vania. Fanya eyes. Ayayayayayaya. Ntabwo yitaba, urahari. Ebanse. Niyitaba amenya ko ngukoze. Hey, mwanditse ibara. Nahagaragara ndi mu rugo, niba mu rugo nsange mu rugo. Mubwire Vani ngo kamoni akaravuze ngo ari mu bigori. Mbwira nsange mu rugo. Niyitaba uyu nawe inama ya data fisi yabuze umugabo. Abaye nka ntuza, abaye nka producer. Nka producer. None gari ko ngo ukumbuye mbeko Mbega. uko wanyanze. Hese ubumba noneho ryaje inyora ahantu riri kuza riva, buri uraza kubitubwira ibintu byose. Oya, okay, basi ndemeye mfite ijinyori mugabo wanyanze iki. Ntabwo njyarigeze ngo wanga sheri. Noyo kutakinkubitira ngo namutse ngo baze kuko ari. Dore n'indirimbo yawe abanyarwanda ntabwo bayizi. Kuva mwarafunze imipaka. None se shaho guse dukora iki? Abanyarwanda hari indirimbo nshyashya ya Monia n'Abarundi anyway. Indirimbo nshyashya ya Monia mugende mu streaming. Monia niwe Murundikazi ubu ngubu ugezweho mu Burundi. Abarundi bajyaga bavuga ngo yarabihakanye. Imaze iminsi itatu. Ibihumbi ijana na 93 days. Hey! Uratwika ntibazogukira kwe. Bandeshe eze Tota oya ndi arabyibushye, kubona ni uko nyine icyuma indirimbo cyaje. nayikoze mu kwa kangahe mu kwa mbere Ubu ungana gute? cyangwa ubundi gatoya Katura. turareba iki ndakwiyamye Twereka. nda yaragiye Katura. oya Abi. nzayibereka ndakwiyamye Twereka dumbaraga basa amabere. yo ntayo mfite ibyo byurabizi ni bimwe gusa Twereke kimwe ngiye nsanzwe nzi kudafise turabe. Basi kibuno. kibuno nacyo pe icyo kinahari Cyaraje. Naracyo oya turabe. kiragena nabyibushye ariko ubungubu narananutse ubungubu Kirukira nsigaye turabe. ndakwiyamye Mbona twikira abafana. ndakwiya noneho naje muri live batangira kuvuga ngo mbona ntagahene ndavuga mbega ijinyori yego ko Bahenere abafana. oya ntabwo njye njya mbena None barabizi se nimukora amavideo muri ko murahinaguruza. Dumba producer ngo yaguze internet pe Dumba naguze internet kabisa maze kuyigura. Nacyo Monia naruhu uraza kuza. ego producer komeze buremezi Umva hinduki. zuzavuge ngo njye nari mari Dumba akora ibyo bintu Reka nkweruze ubwa. Umva waduheneye kweri. umwana w'abarundikazi ntabwo tujya duhena Abaroni wabihakanye. higo shango narabihakanye Ariko ubungubu basigaye nta kintu bakivuga, baranumye, warafungi kinywa, nta kintu bagifise bavuga. Ko bavuze umuririmbo ukaba ari wowe munya. Umva Abarundi bari nka uyu Monia ntabwo ari Umurundikazi, ni sa Umunyarwandakazi. dumba si mungu Uyu ni Umunyarwandakazi, yaranabihakanye, yavuze ko ari Umunyarwanda, avuga n'Ikinyarwanda, avuga twumve. Vuga. se ubusura byutse wumva ushaka kunteranya n'abantu Abarundi se ko Abarundi bo yo Abarundi ubu ngubu barangiye bakwanze, ubushobora gusanga ejo nawe wazimye nka dramati. i buraje ejo baraje bagire ariko reka nkubwire cyakoze abarundi ku bintu bamaze kunkora ntekereza ko nta ki eshe ubuse Nacho nabo banza babizi neza ko nta kintu bararushye. bakoze Nono hari nuza boro yawe nigeze kubona ewana ba agakobwa gasa nkawe neza neza noneho karimo kari kubita intoki mu ntuza mu musundi harimo indirimbo ya dramatic.
bavuganye pneumonia fleri bara ntago ari indirimbo ya dramatisha iriya video nyiguhaye nanone ni indirimbo y'abanya uriya mugore n'umunyaka yarabwo ari umukobwa n'umugore ndareba ndavuga no ntabwo ari pneumonia fleri n'ukuri kwimamomba bari pneumonia fleri pneumonia fleri ko namusabye video arayinyima ubu ninde wayihaye igo umva bese biriya bintu ese akoze biriya bintu byari bikanganye we ayi Hi. How are you? I'm good, guys. Let me call you back. Okay. You. Mungu agata naze guko. Abana banje bari bampamagaye. Eh, sakoza. Ntago bazi kufita abana beza. Ayo makuru ayo. Eh, ntago mbaberetse. Ntago mbaberetse. Ariko bino mensi byarankanye byana janye byaramwe ngo nibishaka kubyerekana abantu ngo they have their rights ubu ntago nzongera ubu azajya baza kuri kamera rubwo bishaki ndakubwiye ngo ngewe reka nkubwire ninza kuba gushaka kubyara umwana nzaza tubyara abakobwa bose niko baguma bambwira ngo dungo we nguza umwana ngo wigendere ngo za umwana ubari ngiye kugena mu biryo cyangwa ushaka umwana ngiye kugera kugitera inda umva nukuri ko imana ufite abana beza pe byara abana beza noneho ntabwo uzi uwo nabyaranye nawe imana yaramunyeretse eh ubwo noneho nze tumubyare vuba vuba nyene birangiye nyarukuri kurateba mva uzagaruka ryari cyangwa jye wenze je ndimo ndasaza muntu uranyarukana kubyarisha uwo mwana umubyaye ugende ntadureka nkubwiza ukuri n'abasaza b'imyaka 70 n'ingahe barabyara cyaze umwaswe ngiyewe umusaza w'umujeni ibaze wowe ari kugira ubwoba niba nge ntakibyara ariko wewe umusaza w'umujeni noneho hari ibintu ari ibiboro bijya bifite umuntu uze biba bifite umutwe munini bindeba hano ndimo ndakiringa ndimo ndasireyiga bigahita bigira umutwe kandi ari abana batoshye ugasanga cyarakifite 25 cyarondeye hit yaranze kirimo kiravuga tumuze harimo arayirya mukome nkanwe we producer koma wana producer umva producer bamwita producer koma ubuse producer bamubabariye basi njye gusaba imbabazi njye gusaba imbabazi ngo nibikome nsoma izina rya producer na buri wese akavuga ngo producer koma sha producer bamubabariye pe producer koma kabisa wigumira iyo ngiyo nyine ni koma kweri nukuri kweri urumva urirya producer koma uzamwe yiti pe no producer koma yarangiye kuba hita ubu ngubu byarangiye uze producer ari indi hita akeneye si producer koma mugende abakorera indirimbo pe inkoma amashyi zanjye munyandikire muri comment mwandikemo Ezekiel utanditse Ezekiel yandikeho ko ari ikigoryi umunyabwenge tumubloke he ngenye tuba broke nuko dukora ubone ku munsi iyo nje kuri live hari ibintu bitatu tugomba gukora ngomba kugira inkoma amashyizanye zikavuga ati ni ibigoryi ikindi bakavuga ko bakavuga izina Ezekiel umunyabwenge tukamubroka ubwo tubona afite ubwenge bwinshi katubaze turebemo hano umuntu ufite ubwenge Ezekiel kiwarata uwo ngo nibyo nshaka cyaze dumba cyaze hehe uwo ngo nawe turamukeneye Ezekiel hari uwundi great uwo ngo ntabwo nabigusabye Ezekiel na bigoryi birimo hano na bigoryi mwandike ko muri ibigoryi mwandike ko muri ibigoryi nabyo tugende ibigoryi biri he ibigoryi mwandike ko turi ibigoryi mwandike ko turi ibigoryi nje reka ndebe niba hari umuntu wandika ngo ni ikigoryi cyakoze na ita di charaje nseke ari ubwira moni barabyandika ikigoryi ni wowe gusa ndo reka ngo barabyanditse adu ufite ikintu wahaye aba bantu ibi bintu ntabwo bisengeye baraza kubyandika vuba baraza kwandika ko ari ibigoryi dumba gaswere hasi uwo ni umurundikazi wibera muri Swedi nawe ni nkoma amashyi yanjye muri ibigoryi ndi ikigoryi hari uwanditse ko ari ikigoryi turi ibigoryi hari uwavuze ko ari ibigoryi nawe uri cyo urumva nawe uri cyo turi ibigoryi dutinganye dute njye na dumba we ikigoryi madafaka tura nuko twe dukora njye
Nawe ngo turatingana. Icyo rero nicyo bita influencer. Influencer bashobora no kukubwira ati uri ikigoryi ugahita ugati ndi ikigoryi. Turi ikigoryi ukabyemera dore ngo ugasanga umuntu ngo yavuze abantu ngo yavuze abafollower ngo yavuze ibiki ngo nabona aba influencer ngo bakora ku televiziyo runaka ngo what do you influence really? Niba udashobora kubwira abantu ko ari ibigoryi bamenye ko ari ibigoryi. Why are you influencing? Ninde ukuzi? Where are you? What are you doing? Udashobora kubwira umuntu ngo uri ikigoryi akubwire ngo ni ikigoryi. Wembeshya ntazagiye ejo kavuga ngo muvuge ngo muri ikigoryi nawe. Ngaba natubiye kuri zero followers da. Ibintu bigira bagira byo pe. Ba influencer bari he? Ba influencer muri he? Nashatse ba influencer barabuze. Niko bikoro umva basi turirimbiremo indirimbo yawe nshasha tugende umenitupaka niyokota mugonjwa ye ni dota imesha nkanyota naolewa ongera ariko ndi single ni ukuri kumana nari ntangiye gusuka ongera ikibazo cyawe do ni icyo umenitupaka niyokota mugonjwa ye ni dokta imesha nkanyota naolewa. Hari umuntu uvuze ngo narengereye ndashaka kumubloka bro please zana ka kazwi bro ugomba warengereye ubloka abantu. Eh hari umuntu uvuze ngo narengereye ngo nabwiye bavuga ibigo ngo narengereye ngiye kumubloka. Abangaba nibo babanyabwenge. Wewe ni wa munyabwenge nakubwiye afite ubwenge bwinshi ngo narengereye aba tuhita tubakuraho zero minute ngo urarengereye nindo wakubwiye ko ndumba arengera moni arata bro please zana aranabuze. Wagiye ngo gutera ngo ponyoto, ponyoto ni iki? Ponyoto ni utugambo twacu twikoreshereza hano kuri live. Ndari pe uri single, hari abagabo bagushatse ni buri. Kuki wagira ngo ndabyumvisha ibyo bintu bya ponyoto kandi ntazi byari byo. Cyangwa ngira imico mibi nanjye. Ngo ni tupa akanyoko. Akanyoko ta abo bumvise ngo muri ni tupa kanyoko ngo kanyoko ngo warantupye ibyo bintu uzajya mubyandika neza sha uretse wowe abantu bose turi bigoryi umukarita azajya nyuma y'iminota itanu arimo ararwanira kuvuga ko ari ikigoryi twabirangije ngo jyango ni ikigoryi ngo ni ikigoryi akanagarinagorega abantu bose dufite netiwaka turakusabye ubu inkoma amashyi zanjye ubwo se hano ko numva ari abakaritasi bajya hano kuza gushaka ibiganiro numva nta kiganiro naba nta bintu birimo muza guposti ngo n'umunsi murapositinga iki n'umunsi barapositinga iki mo akanyakanada ibyo ntabwo ari ibintu byo gupositinga mfa ko babwira ibintu byo gupositinga oya hari musubire kuri live ndimo ndabasabira kugira ngo babafunge harimo nk'iminota nk'icumi ndimo ndasaba dokita kugira ngo afungire ubu YouTubers mugende mubifate mubikate mugende mubipostinge babafunge ese babafunge barakabije barakabije baba barimo baratukana usanga ujya ku ka YouTube ugasanga barimo baratukana umu YouTuber runaka ngo nawe yatukanye YouTube zose nizo gutukana ubu ni ukubafunga rinoji ngwino hano kuri live reka tuzane rinoji ese reka mubaze urabona agakapu kanjye na rinoji kaba kameze gute na rinoji ntacyo yabibaye rinoji ka turebe rinoji ibyo afite avuga rinoji reka ze hano abarundi mwarazimye kubera imikeke none se abarutse abanyarwanda se ko nta miziki mishasha ndi kubona indirimbo zanyu zarazi turacyazi na ba turacyabyi na ba na mugabo nta nkangorane sibyo turacyari kuri bana ariko ibyo kuri nta miziki y'abanyarwanda ariko irasohoka ino minsi nta ntayo pe kandi abarundi bahura na hit buri kanya uzoza Europe ryari moni ese moni
Ufite indirimbo zingahe ku buryo twagutumira muri concert? cyangwa uko biri kose nka zitandatu gutyo. Ese ninde wari nibona abwira ati mbona yakeneye indirimbo zindi nkenye ku buryo twamuzana muri Canada kandi buzi bakuzura uzi abarundi ukuntu bafanana bameze basigaye bari nk'abanyamurenge. Ni ukuri kw'Imana. Batwigishije gukunda ibintu byacu, none umuziki wacu usigaye uhagaze neza da. Ya like abarundi basigaye mana abarundi basigaye bafana ibintu byabo. Cyane pe. Urasi yindi uzasohoka ryari? No, ubu ntabwo bigiye gutinda kuko Sam igiye kuzamo. Ngiye nkuramo banga yanjye imbere y'abandi. Ukuramo banga mbere y'abandi. Iyi nkuramo yanjye none bo bagasigara barundarunda. Bwishimo uhagaze wa gikobwa we. Mbona reka nkubwire ikintu kimwe ngusabye. Ndashaka gukoresha ikibuno. Sibyo. Ndongeraho 2000 by'amadolari. Babu yohereje vuba vuba. Oya mbona ndi seri. Nshaka gukoresha ikibuno nka bya bisire ibyo mu Rwanda bya Kristera bya Isimbi modo ukoresha ikibuno noneho ubakoma ingoma ku yindi ni kibuno Yego. Sibyo. sibyo Nibyo kandi. kubera kibuno cyawe hari ukuntu nkibona okay, ntabwo ari kibi ariko hari ukuntu ubona ikibuno ukamera nkaho ugiye kukibona mugabo kikasubira kimera nk'igisubiye inyuma no kibona Kiraza ukakireba noneho ugahita kikaza ukakireba. kibuno cya muninga Ubuzima. yagishyizeho kigafata tukajya tukiraba Sibyo. mugabo umunsi washyizeho icyo kibuno mono wada ngo karirya ngo karaza amafyeri ibigori Oya, mbona ni umushuti n'ahantu yajya. Vane yarampamagaye. Vane yarampamagaye. Njye baramubwiye ngo Vane ngo ndumva kumereye nawe reka twumve. Wii. Kanguteranye. Ngo teranye wumve. Cyiza abantu bose twese turakuzi nta muntu wakwizera. Reka ngo Vane. Vane bite Sheri. Vite. Urumva ukuntu Vani ankunda Vani Vani ntago ufite interineti ndamukuru na interineti abize yakoma porodiyuse Cyakoze producer hano ariko biri kose arishimye muri ubu. Vania ameze nka koma producer waraye kandi Vania umbabarire nari ngombaga kugira ngo uteranye na Monia mugasana na internet ufise ndabizi bibaraza kubigushira nzana na internet ufise nta kundi turaba tubivugana mu nyuma Mbona reka kwigirisha kureka reka Ukuntu wari witeguye kunteranya nibyo byari no birenze Imana iri kirabyanga Imana iri kirabyanga rwose. mbona ishaka kubateranya ishaka kubateranya kubera Vani arashuha mu mutwe Ajya kwandika nakwereka inyaje umva sha ntabwo ajya waduheneye kwandika Sheri ndi umurundikazi bwo Burundi bwawe nawe ubu nuronka igisusu ntabwo uzajya uhindukira ngo twereke Erega impamvu nyine ndahena ntacyo mfite iki nereka abantu ade mfite imwe kuva mbonye monia live mbanza iri joro ndi buryame nsinziye I love you uzo kufisa abafana I love Dumba you block too. me wa muvugizi wa gasogi Dumba block me urakoze reka nkwereke uyu reka mu broke arisabiye usabwa arahabwa Ekadura mu bwose ukajya none Wow. umbwiye ngo ndaku broke cyangwa broke umwe ngo Ubu ndaku nanjye follow gusa inge cyangwa sinakubwiye ngo dumbroke uzahita umbroke. gerageza urabe Hmm.
ibigori akakanya rino ryimuza ne wacu byarangiye gute rino gira bera internet afise ko rino dina ahubwo nazi ko yashora kuza aradafite internet kacyanda mu manuro nuko aba nagiye mu mugu wa nuza mu mugu wa producer koma ndi ikigo gikanyo ariko i Burundi nta network ihari nukuri iwabarenganya none ahantu hatari umuriro gasha mwoni uvuga ikirundi please ngo mwoni avuga ikirundi please ndakivuze shede uraryohewe no nda wamaye follow uyu reka muhe follow shiraho emegadi ese emegadi kweli emegadi emegadi mushizeho emegadi mushizeho hano nejo bundi watangiye gutaya kwa ngo nawatangiye gutereta ngo moni ya frere ngo iki agatereta abagore ngomba gutereta kandi ari umwana wanjye reka ndeke kuvanga ibintu suku umwana twara nyina umwana hego ko karabaye ariko aba rino joshobora kuba arimwe mu bintu byo gusangira bya uno mutswera nyina urumva yambwiye ngo mu broke ngo duma mbare mbanda mubabariye none arimo aringinga ngo mu broke arashaka ko mu broke ubu nguyu rero arabishaka cyane si nkubrotse baho wambgaho gumaho sibyo gumaho pfe nabi aha gumaho gawa kintu we nawe none se mfite akabazo k'amatsiko iyo uhamagaye umuntu rimwe akagukupa kabiri gatatu tukane nagurekera hari urimo urakupa hari umuntu ndi gukupa ariko ari guhamagara ubu ndumva nta mubazo wakoreye amahera wa mwana we faranga y'iki se abantu bose se du kamwihorera wakoreye amahera agiye kuvuga ibintu bitari byo wakoreye amahera ko ari umukiriya se du mbabarira basi mbabarira pe ngusabye imbabazi noneho mbere y'abantu barenga 500 nukuri do mbabarira ariko uzi ko gukura ari bibi uzi ko usigaye ugira isoni insigaye ngira isoni uzi ko umunsi umwe twari turi kuvuga kuri live ntumva